Haleluya, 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 haleluya. Tubanje kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Muri Imana nabane namwe cyane. Nsuhuje mwebwe muri mu Rwanda, hirya no hino mu bigo bitandukanye, Amerika, Asiya, ku migabane itandukanye, abantu bose mfitiye nimero ya telefone cyangwa se abafite nimero yanjye ya telefone cyangwa se bamwe mu bantu dukominikana mu buzima bwa buri munsi. Reka mbabwire ngo ineza y'Imana n'imbabazi z'Imana reka bikomeze kubana namwe cyane uhereye none kugeza iteka ryose. Reka rero nanone mbifuriza intangiriro z'icyumweru nziza ku itariki ya 11 mu kwezi kwa gatanu. Hari benshi batageze ku itariki, hari na benshi batageze ku kwezi, ariko njyewe nawe tugeze muri uku kwezi. Imana nishimwe cyane. Imana imbaye ijambo ryawe rero hano mu gitabo cya Samweli, igitabo cya mbere cya Samweli, mu gice cya kabiri, turasoma kuri uyu murongo wa mbere wonyine gusa, niho honyine tugiye gusoma. Haratubwiye ngo: "Maze Hana asenga Uwiteka ati: Umutima wanjye wishimire Uwiteka, ihembe ryanjye rishyirwe hejuru n'Uwiteka. Akanwa kanjye kagukiye ku banzi banjye, kuko nejejwe n'agakiza kawe. Amen, amen." Ni mwene so Labani wongeye kukubwira ihumure, wongeye kukubwira ngo humura, hari igitondo kimwe, hari ikigoroba kimwe nawe uzaririmba iyi ndirimbo ya Hana. Titre y'amagambo yatubwiye ngo ibyishimo bya Hana. Hereye none ntabwo ari Hana, byaba ibyishimo bya Claudine, byaba ibyishimo bya Nilize, byaba ibyishimo bya Sipesi, nawe ushyireho ishina ryawe, byaba ibyishimo bya Labani. Kimwe cyo ni uko hari umwaka w'ibyishimo, hari ukwezi kw'ibyishimo, hari ukwezi ko gutabarwa, hari umwaka wo gutabarwa. Uyu ni Hana yamaze igihe kinini ategereje ibisubizo by'Imana, ariko igitondo kimwe Imana iramugenderera. Imana imaze kumugenderera, ahabwa ibyo yari amaze imyaka ategereje. Nawe rero hari ibintu umaze imyaka utegereje. Ndongera nguha amakuru, ndakubwira ngo ndaho byagiye, abana ndaho bagiye, abagabo ndaho bagiye, akazi ndaho kagiye, ibyangombwa ndaho byagiye birahari, imiryango ndaho yagiye, amahoro ndaho yagiye. Nshuti z'Imana kandi inshuti za Yesu, noke isaha yawe itaragera, ni uko ukwezi kwa n'umwaka byawe bitaragera. Kuba utegereje icyo gihe kingana gutyo, si uko Imana yananiwe kubikora, Imana igiye kubikora. Vuga ngo igiye kubikora. Muri comment ubavuga ngo igiye kubikora. Elefone medegredota. Numvise rero nzamura mu kwizera. Ubundi ngenda ngomba gukora voice, hari abantu banyansangiza voice, hari ababa banyandikiye ati: "Pase kucecetse bimeze gute?" Ariko ngewe mvuga mu gihe cya nyacyo. Buriya kino nicyo gihe mbe, inshuti zanjye kandi inshuti za Yesu. Kandi ikindi nanone n'iki gihe mu gihe cyane kuri Ndi Umukristo TV. Ndi Umukristo TV naho jya uhanyarukira, uhasure, hari ibiganiro hafi ya buri munsi biba byahageze, by'amasengesho yacu, by'ijambo ry'Imana, bya bindi byagusubizamo kongera kwizera, ukongera ugahagararana n'Imana isumba byose. Jya uhagera rero udusure kandi ukore na subscribe, kandi uzashyiraho comment umbwire ati: "Labani, nanjye nagusuye kuri Ndi Umukristo TV." Ni Ndi Umukristo TV. Amahoro y'Imana abane nawe, mushiki wanjye uri muri Amerika, ni wembwira muri Amerika, undi twavuganye ejo bundi, nawe tudaheruka kuvugana. Burya mba nakuzirikanye nubwo woba wacecetse, ariko burya Imana yacu ntabwo yicecetse. Nawe uri hirya no hino, Canada, ibihugu bitandukanye, ndagira ngo ubwire ngo Data aracyakora, ndagira ngo ubwire ngo Data aracyafite icyo gukora ku buzima bwawe. Umva, Data aracyafite icyo gukora ku buzima bwawe. Niyo mpamvu kuhahanda, kuko aragifite icyo gukora mu myaka myinshi yashize, mu myaka myinshi yatambutse, kuko aragifite icyo gukora. Igitondo kimwe yarabasuye, Data abona icyo gukora kwa Hana. Nawe ni iwawe hatayiwe, ni wowe yatayiwe, ni wowe utahiwe. Yewe mukobwa, yewe musore, ni wowe utahiwe. Yewe mumama, yewe mupapa, ni wowe utahiwe. Gusa Imana iragukunda, kandi nzi neza ko igukundana n'abantu iragukunda. Amahoro y'Imana arabane nawe cyane. Reka dusengane Imana. Data, uri mwiza kandi urakomeye, imigambi yawe ni myiza kandi n'iteka ryose. Urakomeye kandi ugirira neza bugacya bukira. Tindana n'abana bawe, bagirire neza ba bandi bansabye ko dusenga, ba bandi dusengana mu magurupe atandukanye. Data mwiza, ba bandi bamamagara hirya no hino mu bihugu bitandukanye. Data, nongeye kumusengera mushiki wanjye Reforime, nongeye kumusengera uyu mwene data, nongeye kumusengera abakobwa bacu, nongeye kubasengera. Bakuremo ubu butayu, kuko uracyafite icyo gukora kuri bo. Ngayubahishe kandi uteke kandi uganze. Niko nsenze Imana ku bwa Data wa twese, Umwana n'Umwuka Wera. Amina, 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 amina. Sawa, Imana ibane namwe, turabakunda, ariko mudusure kuri Ndi Umukristo TV. Mwari Imana abane namwe cyane.